nkwifurije ibihe byiza. Niba witwa Jacques, nakarusha kuba wadukurikiye uyu munsi. Ni ngombwa kumenya ubusobanuro bw'izina ryawe. Uyu munsi tugiye gusobanukirwa izina Jacques. Nkuko bamwe mu bahanga mu bijyanye n'amazina babisobanura, Jacques ni izina ry'umuhungu. Ni izina rikomoka mu Bongereza. Jacques rikomoka kuri John. Mbese ni agace k'izina ka John. Niryo bahinduramo bakita Jack. Urugero nk'uko hari abantu babitwa William, hanyuma izina riva kuri William bakabita ba Billy. Jacques ryavuye ku izina Yohanan, ni mu Giheburayo. Yohanan aribyo bibyara John, hanyuma bikaza kuvamo Jack. Jacques biba bishatse kuvuga ubuntu bw'Imana, cyangwa se Imana ni ubuntu. Hari abantu bitwa ba Jacques benshi. Hari ba Jacques, izina rye ryandikwa mu Gifaransa, hakaba na Jacques, izina rye ryandikwa mu Cyongereza. Aba ba Jacques bose baba ari ba Jacques. Mu Gitaliyani, Jacques aba yitwa Giacomo, naho mu Cyesipanyoro akaba yitwa Joan. Bivuze ko niba witwa Jacques, uramutse ubaye uri umwesipanyoro, waba witwa Joan. Imwe mu myitwarire iranga ba Jacques ngo bari abantu bakunze koroshya ibintu. Muri make ni ba bantu usanga ubuzima bwabo butabagora, cyangwa se usange ngo niba bagize ikibazo bahangayitse cyane. Aba ni ba Jacques. Ba Jacques nanone ni ba bantu baba bashobora kugera ku bantu byoroshye, cyangwa se kuba baganira n'abantu byoroshye. Ni ibintu biborohera cyane kuko muri kamere yabo bakunda kuganira. Ba Jacques bakunze kuba bizerwa. Mbese muri make baba bafite ubudahemuka muri bo. Akenshi usanga baha agaciro ubucuti bwabo bafitanye n'abandi bantu. Niyo mpamvu usanga ari inshuti nziza kandi baba bizewe n'abo bari kumwe. Ba Jacques ni abantu bakunze kuba biyizera. Uko kwiyizera kwabo bituma bagira igikundiro mu bandi, ndetse bakigarura n'abandi bantu bari hafi yabo kuko baba bumva batabatenguha. Ibi tumaze kuvuga ni ibiranga Jacques muri rusange. Bitavuze yuko ba Jacques bose ari uko bameze cyangwa se bateye. Bamwe muri ba Jacques bamamaye harimo Jack Dawson. Uyu yakinnye muri filime ya Titanic, ariwe witwa Leonardo DiCaprio. Undi wamamaye ni Jack London, umwanditsi w'Umunyamerika, azwi cyane mu bitabo bye bitangaje. Nk'igitabo cye cyitwa The Call of the Wild na White Fang. Undi Jacques wamamaye ni Jack Black. Black ni umukinnyi w'Umunyamerika, akaba umukomediye ndetse akaba n'umunyamiziki. Byagaragaye muri filime nka School of Rock na Kung Fu Panda. Nakoze kubana natwe. Niba hari uzi witwa Jacques, musharinge iki kiganiro. Nawe ushaka ko ari izina tugusobanura cyangwa se tukumenyere inkomoko, twandikire muri comment. Nkwifurije ibihe byiza, naho utaha. Ngende rwibutso Shema Jemima. Mukomeze mukurikira ibiganiro bitandukanye ubuki TV bagezaho, ndetse mukande subscribe